reka nongere basuze inshuti bakunzi ba Precision TV n'umwanya w'ikiganiro Discover, ikiganiro kibagezaho ibintu byinshi bitandukanye. Uyu munsi twagiye igikondo hamwe mu hantu hakorera ibyamamare hano mu Rwanda. Ndi kumwe n'umuhanzikazi araza kutwibwira tubwire byinshi mutamuziho, nimuze kujya kuri. Ikaze na none mu kiganiro Discover cy'uyu munsi nko remaze kubibabwira, ndi kumwe n'umuhanzikazi muri kumubona yambaye neza cyane munsi ya jambaye imikara. Cassandra, baby! Bimeze gute? It's good. I'm doing good. Neza. Cyane. Ko waguze? Ni haso za Kigali bro. Ibintu by'Kigali nyine gushakisha. Arigimaze iminsi ndimo nsoma ku status y'abantu ngo men nukumva nuzumve ko ari urwa ngo nuvuzumve ko ari cyo dupfa man iyi myaka idafatiranye ngo ushakishe feature yawe uzayiryama muri makiri guhiga higa uri gushaka hazaza bikaze kabisa. Okay, courage. Thank you. So Cassandra, reka utangire wibwira batakuzi. Hari umuntu ukuzi nka Cassandra, sibyo? Ariko hanze ya Cassandra tuzi mu itangazamakuru, tuzi nk'umuhanzi, hari undi mu Cassandra. Cassandra ubundi ni umukobwa umeze gute? Ese amazina yawe nyakuri ni nde? Uri muntu ki? Nimvaga amazina yanjye nuyasubiramo kuko abantu basa banasubiramo, nawe wumva ndihebye. Ntabwo nabigukora. Aba Cassandra ndifuza ko title one day yo kuba umukobwa yazahinduka ngo ngo umu mama. Oh my god. That's nice. Really nice. Well, Cassandra ni umukobwa mutoya wikorira ugemeza mirimo kamwe kandi gutyo n'umuhanzi, ariko also nkabana fashion design. Ya maze nk'umwaka mbigemo professionally kuko mbere nabikoraga ariko as kwiyambika nk'umartist njyewe ariko unabishyize ku rundi rwego international. Kuba nakora ikintu abantu bakagura umwenda nakoze nkumva biranshimishije, guhura n'umuntu yambaye umwenda nakoze uriho touch yanjye nkumva it's amazing thing. So rero navuga ko muri make ndi umukobwa ukiri gukura usatira kubyara. Usatira kubyara? Okay, usatira kugira uruzabyara kuzitwa mama ko zahindurirwa izina. Okay, amahirwe masa mu rugo rugendo. Hanyuma ndashaka ko urabona umuziki ni wo wakumuritse mu ruganda hano mu Rwanda rwa showbiz. Ndashaka ko ariho duhera. Kuva kera umwana muto ya wumva uzaba iki, wumvaga nitwa Uwase Françoise. Ni se mu ravuga Faransa kwazi ndakone. Ni Françoise mwabyumvise. Rwanje. Yego. Nari nkiri kukubaza ni ukiri mutoya wumvaga uzaba umuntu umeze gute? Inzozi zawe uri umwana mutoya wumvaga ari izihe? Ese uri kubaho mu nzozi zawe? Ya umugiye kuvuga kenshi ikintu wenda kigerekeyeho mpita ntanga n'urugero kutuntu njya mbona dutrendinga ngo kera umwana wifuzaga kuba umupolisi, ugeze mu wa gatatu secondary urifuza iki, ugeze cinquième secondaire inzozi zigenda ziba urangije ati you are welcome on my YouTube channel. Yego guys, abari abaganga bahindutsemo aba YouTuber. So ariko njyewe ndagiye ndreaminga kuba umu artist. Yego ndreaminga kuba umu fashion designer kuko n'ubundi hari akenshi wenda twebwe bitewe n'uko na society twagiye dukoramo n'ababyeyi n'iki wumvaga ko ugomba kwiga nyine ibintu byo mu ishuri kwa wenda udakurikiye ibintu by'impano utaraba kubona. Mbonekeza ko ibintu nkuri uyu munsi designing iyo mbitangira ndi umwana muto mba ndi kuri level nanjye natekereza, ariko kubera ko nabikoraga nzi ngo ndi gukina iby'abana, ndi gukinisha ibintu mbonye aho ngaho designinga, numvaga nyine ko ndi gukora ibintu by'ubwana. No kuba umuhanzi nabyo nabikoraga ndi umwana, nabaga nzi ngo nadolesa. Ariko umenya ko ari ikintu cyawe, iyo ukomeje kugikora ugikunze unacyinvestingamo amafaranga yawe. So njye navuga ko rero ntabwo ibintu byanjye bigeze bihindagurika, ndi kubaho mu nzozi zanjye naho zindota n'undi umwana. Ikindi nawe utaga kuba nkunda kuba umuyobozi, kugira abantu, kubwira abantu, sinzi uko nabivugamo, ariko kubera exemplary, kubera urugero abandi mu bintu runaka. Kubera ko ntubwo wenda mwenda nubwo wenda ntavuga ngo biri kuri level runaka, ariko ndabikudiye abantu mbonye muri DM zanjye, abantu banyandikira hey Cassandra inspired, dukunda ukuntu umurava
aho wavuye naguhisha akazi kawe ubishyira on public. Mm-hmm. So rero nabyo mbona ko ndi kube ndi ku inspiring kandi kubabera urugero muri ibyo bintu. So, yeah. Ariko nkifuza kwenda ari ibintu byazava aho ngaho bikaba biri wide ari ibintu byagutse biri international bikaba ku rwego rumwe bikagira. Ngiye bikajya ku rundi kuburyo n'umuntu ntazi na wa wundi ntazi na nazanahura nawe akajya nde kuko ariko natwe igihe ubona umuntu kwinspiring utazigira nahura nawe ariko ukamufata nk'icyerekezo cyase nk'umwikitegererezo mu buzima bwawe utanamuzi utazanahura nawe muri make uri kubaho ubuzima wifuza kuzabaho ukiri umwana nubwo wenda bitaragera ku rwego rushakaho ariko uko biri umva cyane pe ntago nigeze mvuga ngo reka njye muri kingi cyikubera amafaranga nabijyamo kwa kumva ni passion ndabikunze kandi mbye investingamo my all time umhate amafaranga ukabyimbitse kuko buri nakintu naje kubona nago ushobora kwacemenga ikintu nakimwe mu buzima udashuye amafaranga nakintu nakimwe wagera yego reka tugaruke gato ku muziki wawe ubona uhagaze gute mu muziki hano mu Rwanda ntago duheruka kukubona ntago duheruka gusohora indirimbo ese byagenze gute bo umuntu arakora kwera ko wenda bimenye bya corona gusa ntago munabi igenderaho cyane sino excuse yego ariko nekeza ko no kwakoze ku dropping mu kwa 12 yego kwa 12 kurangira hari igihe umpanga ama project abahari suko umuntu abanza babazibuza ariko burya gusohora indirimbo ngo ugere ahantu bisaba strategy nyinshi ntago upfa gusohora ngo wave mu ndirimbo yarangiye kwa shooting indirimbo byanjye kudetinga kura dropping out no yego so hari izindi strategy amafaranga nayo yo kwembestinga muri yo media tuwa wenda muri yo look yawe so bisaba ibintu byinshi kandi ndari ngiye ubona gihangaha n'indi na business yayo ukeneye ko ukomeza kwembestingamo kugira ngo ukomeze nayo gukura yeah so rero hari igihe biba bigoye ariko umuntu akuru ko ashobojwe nago kora ku gitutu kera nibwo gitanye umuntu kinakorera ku gitutu cy'abafana but I'm sorry to say so not anymore nago nkorera ku gitutu cy'abafana cyane kugwa kutagikunda abafana bawe ndabakunda ariko nange ngomba kwakunda nikunze so ngomba kubahereza ibi nange numvisha ko ndi tayari mu mutwe ibintu byose bimeze ku murongo ntago nzaje kwica ibintu bya kugira ngo abantu ngo bambonye ngo uramko bwa rakora nzakora uko nshobojwe no mu bushozo ko na management fit so that's why ngira ngo nshobojwe kandi mushozo kanje ese kasa buriya gufatanya ibyo byo kudesigninga n'umuziki ahari si byo byatumye umuziki wawe umera nk'usubi inyuma gatoya I don't think so kubera ko ahubwo designing yanje ifasha umuziki yego cause mbona mbona amafaranga muri yo ndagoroshye vuba bikamfasha wenda gukora izindi gahunda zanjye ku ruhande wenda no kuvuga te nayo muziki ahubwo ngerekeza ko designing yamfashije cyane kuko wicaye ukareba ukuntu nakoraga mbere yuko ngenderamo professional nuko nabikubwiye ukareba and nanuze na range irimo yuko nasoraga indirimbo igihe kimwe kinike biratandukanye cyane ubu ngo nabitangire ubona ko ubunzige ngerageza kandi ngakora n'ibintu biri kuri standard nziza yego ku kijyanye no kudesigninga se ho bimeze gute urabona tubona izindi media I mean izindi navuga fashion houses ziteye imbere hari zigeze ku rwego ruzambika Miss Rwanda ese wowe ugeze ku ruhe rwego muri field ya fashion ibintu byose bitangirira gahoro gahoro na mwana uvuka ngo ahite igira so urabanza ukexpose bona ukamenya ibyo ukora gahoro gahoro ntago azumva tukumve ku murongo nkora bino na bino ariko uko byaje n'igihe mbimazemo biri ku rwego rwiza ko nimba navuga ati ubu uyu munsi nshobora kugenda nkajya nkarangura ibintu nkakora imyenda nkarangura navuga ko ku rwego n'abantu n'abakiriya Cassandra style maze kugira biri ku rwego rwiza kandi nkeza ko mu myaka itanu bizaba kuri indi level itangaje ngeranyije n'igihe mbimazemo kandi ngeranyije na clientele maze kugira ngeranyije n'ahantu izina buriya demo abantu bamenya abantu basigambwa ngo Cassandra Cassandra style ntabwo Cassandra sinzinotangiye kujya ariko ntabwo baryibagirwa ariko izina Cassandra abantu banze kurimenya kandi abantu bamenye izina that means ko bazina product ziba muri ya miriam ese kasa
wari ukiri ku mazina urumva hari abakwita Cassandra hari abakwita Cassandra abo mwiganye Françoise nabo banayaza pe n'abarimu babyibukaga bagiye ku mwamubitaho iyo muragiye kuri Instagram account yawe hari harimo akayuzaniye mukitwa ngo inshinzi kuki wiyise inshinzi oh bon urabona nyisore indirimbo yambia I mean abantu benshi bamenyeho ukiraho yikubiteho gato cyane abakobwa twese nituri karashika ntitugishe turwa ntinote na pizza wanyitarita cyangwa monarisa imbwa ziramo kumugenza gahita nge nangubura ya mukorera imyanya yibanga muyirya amapica mwatayikuzo ndetse ntagakiza mukongeye kongera mukabatiza iryoshye uburyoshye nka nikiminaje nza kurya ino tuta Hiri minwa nzanwa marurusho kikiziba igitsina gore mujye mugitinya. Wow. So wari kutubwira ko ukora iyo ndirimbo rero. Iyo ndirimbo irimo lyrics ziri tough. Very tough. Yeah, so rero gisohoka nakoranye interview na M Irene hari muri Primus Guma Guma Superstar finale yegukanwe na Medi. Yeah, na Melody. Yego. Dukoranye interview. Arangije abaza Deniga ati inshinzi wayikuye so abantu bose babonye iyo interview bahise batangira kuvuga inshinzi so nubonye n'abatanazi na interview bagusaba kumva ziriya lyrics akagakobwa n'agashinzi even the way nactinze muri ya video kagakobwa n'agashinzi hanyuma birangiye byise gute so bye abantu ko bakomeje kugenda babinshyira babinshyira ubundi what the meaning of inshinzi yego so ndiri bambaza abantu niki nsagusanga aho inshinzi it's a great name I mean amazing ndarenze gutya kuri uru rwego ntanu ngo wambekeza ko nagozi ko kera nabaze inshinzi ati inshinzi zari ngabo z'ubwami zarindaga ibwami so ndavuga oh wow ndarenze gutya ntanumva ko nyine nanjye koko ndicara mutata andika I shyira makarongo inshi ntabwo nzi ndaba inshi ndangira kurivuga nditsindagiye apana ngo inshinzi inshinzi ntanumva ko ntumuntu uhamye ushyitse ukomeye ikintu cyose cyaza that's the meaning I got for myself ndavuga ati nimba ijambo riri kuma izi mbaraga n'izi confidence zingana gutya kuri kuba brave inshinzi yine ndashinze ikintu cyose cyaje imbere yanjye ndashikamye narwana nacyo iyo niyo meaning inshinzi kuri Cassandra of course to me ego ese kasa uri umukobwa yego uri tough uri inshinzi koko exactly. Mu kubivuga ese muri ibi byose ukora kuririmba no gukora imyambaro ubona ari ikintu cyoroheye abana b'abakobwa bon kuri nge wenda bo nta kintu cyoroshye pe in general nta kintu cyoroshye ariko iyo ukirimo buryo ushyitse uko kugishaka kumaramaje umaramaje biroro reka mvuge ngo nago birakunda sivuge ngo birako nta kintu kibaho cyoroha birakunda kuko par example nigeze guhora n'umwana ambwira ati amafaranga yakura he buri gihe uhora usohora tavuga why at some of them got okay uruko tambaye rugura ngaye imisatsi iriho ngaye imyenda iyo sakoshi turabara dusanga biri amafaranga telefone sana amafaranga menshi cyane urashaka kujya muri studio banza wiyime urwo rukweto yego urashaka kujya muri studio banza wiyime iyo sakoshi ihenze ubanze wubake ibyo bintu byumva ko kuko nimba you believing mo ko byakugira ahantu bikugeza urabanza ukiyima ukabanza ugakwinvestinga muri ibyo bintu nta kintu umuntu agera atabanje kwinvestinga ntabwo rero hazava umuntu hariya wikana nanjye ngo bwe ngushanga uzi kwemera kanza ngushorome no way bihazabanza gutangira kuri wowe exactly katugaruke ku kintu cy'ababyeyi hari ukuntu umubyeyi w'umwana w'umukobwa akavuga ati umukobwa agiye kuririmba uko byagenda kose uzajya utaha ninjoro uko byagenda kose hari igihe uzajya utana ntutahe urare muri studio ababyeyi bawe babyakiriye gute utangira kujya mu muziki oh my mom she's very supportive she's very supportive kuva ko n'amafaranga yambere nakoresheje video yambye yambere niwe wayamaye narankirangiza secondaire I mean yeah secondaire amafaranga naragenewe mu director arambira
ngura budget yo kugira ngo iyo video ibirangiye ndagenda nange mbira mama dusa nafite n'inshuti ku Rwandese kaje se mama twakoresha mu transport abaje kuri video ntitwa dukeneye kuri shoot bigenda gutyo urumva ko ni umuntu washyigikiye even n'ubu ngubu yo maze igihe atajya muri studio ntakumbiye kujya muri studio koko rero umva ko yaranshyigikiye cyane ku rwego rutangaje even ayo ni amahirwe wagize ariko hari abana hano hanze bafite ababyeyi batabyumva ibyo bintu umubyeyi umubwira uti ngiye muri studio akubwira ati reka reka ubaye imbwa karabaye sibyo ugiye kubikirara ese umubyeyi nk'uwo ugitekereza gutyo amubwira iki ntekereza ko nubundi ntanye hari ababyeyi babibwiraga mama gutyo kuko ndabizi bavuga ati mwana mukobwa ugiye mu muziki ah bayindaye abayikirara nta wari hiriye ubusa birarangiye ntacyo kikumariye yego ariko umubyeyi gifite uburyo umwana bikirara bitewe nuko nawe wabanje kwactinga wamushyigikiye iyo umwana umweretse umurongo kambwa ati bigende bikore gutya wenda ukamuha n'abantu bamuguidinga muri iyo nzira arimo biramufasha cyane yego kuko iyo utangiye kumwereka ko utamushyigikiye azagenda ashaka abandi bamushyigikiye kuko ntago abantu bazi kurwanira inzozi zabo azagenda ashaka abandi bamufasha nashaka abandi bamufasha ushobora guza nta muzasangana nagira ibyago azagwa mu kigare cyane amufasha ariko wamufashe mu nzira mbi yego ariko we mubyeyi uri umubyeyi wamufasha nari mudafite n'uwo mwanya wo kubijyamo deeply ngo umufashe wamushakira abandi bantu bagira ute babimufashamo yego ya cyangwa se ukajya umenya ati umwana araha ahabigiye iki n'iki ryari ahakorera iki ahava ryari bikubira gufasha nta wundi kubuza umwana kuririmba ntabwo nekeze kuko n'undi ababaye ibirara bose cyangwa abananiranye suka arabahanze yego ya urumva rero wowe wari ufite umubyeyi aragushyigikiye ariko hariho n'igihe umuntu aba afite iyo support ariko yitinya adashobora gusohoka hanze ngo avuge ati ngiye kuririmbira abantu akumva aracyari kwitinya muri we cyane cyane abakobwa abatekereza ati ngiye kwamamara wenda simbyiteguye hari ingaruka zizabizamo ese umwana w'umukobwa ushaka kuza mu muziki cyane ko dufite abakobwa bake muri uyu muziki yego umwana w'umukobwa ufite izo nzozi wamubwira iki abana abahanzi b'abakobwa barahari barahari burana benshi cyane yego naje kubona bahari ahubwo uraza nyenda bwa bushobozi buke bubura cyangwa se kwa gushokuza expecting ko agomba kwita yinjiza yego ugasanga ibyo biranze kata check intege ariko buri kwitinyuka nabyo ni ubutwari bisaba umurava ukomeye ushobora kuza kuko wenda runaka yabigiyemo ushobora kuza kuko ubona hari aho byangejeje kavuga ati reka nanjye nze mu muziki Cassandra byaciye mu tesuri ya yandushe iki cyangwa se kuko wumva wabiganye indirimbo zanjye kumva byakunda ikindi wari ukomujeho ngo cyo kwitinya no hari ikintu wari ukomujeho ngo umwana w'umukobwa ni he nama mbwira ni ukuza witeguye pe wafashe n'umwanya wo kubitekereza habamo ibihe byiza habamo n'ibihe bibi kuko ngiye byiza kumbaho urumva naje numvaga ko nje gukora indirimbo gukora umuziki wanjye apana ni ukundi ibyo ngibyo nyine ngenje ari ibyo gusa ariko hatazaza za cyberbullying hatazaza abantu bakubwira amagambo agukomeretsa amakomenti utekereza ko utazishimirwa n'abantu bose utekereza ko utazakundwa n'abantu bose comment abantu baguhereze wasoye ikintu nge nigeze gupostinga ka video nari ngiye nandi monetizing indirimbo yanjye umuntu araza from nowhere ntanzi yego araza mbwira ijambo ewana ndavuga ati ntabwo ibi nari nzi ko nzahora iryo jambo ritubwiye akubwiye ngo iki ko ngize amatsiko pe icyo kintu cyakubabaje kuri iyo level urumva iyo postinga akantu bumva ko abantu bose you know urana kuri Instagram zigira tuntwa likes na unlikes ziba dislikes zibaho nyine oya ara scrolling nyine nta like yego noneho uyu bikuru umva ko abantu bose bari buze bagakunda ibyo yego abantu bari bukunduye iki niki ariko basa ntabwo ari kabiri umuntu araza tekereze ni murimo wenda na nkude arimo ni bafite ni bihe bibi nawe abikujugunyeho usange bikinda bikwicaye mu mutwe ikiza nuko ubishyiraho wigenda njyewe ngo ndapostinga nkagenda
singaruka no gusoma comment kuko tanyibagize uwo muntu yakubwiye ngo iki naryibuka exactly neza ukuntu ryanditse kandi nkaka ngaka amafaranga bakarihe ni yapfuye ubusa tumu yavuze akoresha amagambo akakaye aryana pe akakaye nakubye nakibuka iyo sentence neza kudayanditse ariko byarakubabaje of course bimake bimwe mu bintu bijya wagihura nabyo nk'imbogamizi n'abantu bakubwira nabi ntakuzi sumuvandimwe wawe araje kwanditseho ibintu bibi iyo kibirimo ariko ndabimenyereye ubu ndabimenyereye nzi ko abantu bakubwira ibyo bashatse tanakuzi you know cyaza no kujya hari umuntu ukubwira ibintu bibi kugira ngo yumve bimuhaye kuraje we yumve ko eh ngena naramurangije byaranze kubera njyewe nawe kumva ko ari ikikorwa yacivinze ariko ni ukuza ubiziho ibyo ukora ntabwo bazakundwa na bose nubwo bizanangwa n'abantu bose rero wowe izo focus yawe ari aho ngaho nujya kwitwa muri worokoso muri bla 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 z'abantu my dear friend uratakaye tugana ku musozi w'ikiganiro nshaka ko ugira inama abajene urumva uri umukobwa uri muri business uri mu muziki uko byagenda kose wowe hari ahantu umaze kugera nshaka ko ubwira urubyiruko rushaka kwihangira imirimo yego ntagaye urugendo rworoshye wazo bitubwira ariko gira inama muri rusange ubasigira umukobwa umaze kugera aho agera inama nuko burya ikintu aho nabonye ahantu hose bihera kuba wowe yego burya ibintu byose waba wishyize nshatse kuba nk'akanaka ntabwo ibyo ntiwabigeraho mbere na mbere twumva abantu bavuga ngo be yourself ariko what the meaning of kuba wowe kuba wowe ni handi nimba uri acting like crazy you know uri umuntu uri sharp uri umuntu uhora komeza wikihindanya kuko ugeze mu bantu wenda badakunda ibyo bintu oya komeza ube wowe nguwo aho ngaho bizagufasha ntawamenye gusa nzi ko bifasha ndabwira urugero njye nagiye niheraho ko ndayambwira ati mpamvu ukuntu umeze hari igihe nagera mu bantu ukabona ugasanga karagita zanjye nizuhe nabo ariko nkavuga oya namubwiye nigira akantu kameze gutya kandi uragasaze kandi ndagasaze njye ndabizi ko byamfashije kandi nzi ko hari abantu byankuye njye n'ahandi bigeze rero ba wowe kuko kuba wowe bigira opportunity nyinshi bizana yego yeah reka tugushimire ku kiganiro cyiza uduhaye Cassandra baby twizere ko n'ikindi gihe tuzagukenera uzabuhari ndashimiye cyane ndashimira abakunzi b'umuziki wanjye abafana banjye ndashimira abafana bafashandra abakiriya bayo ese tukiraho ubundi kasa umuntu ugushaka yagusanga tuvuge nshaka ko unkorera umwenda nagukure hari instagram ya Cassandra Style wacaho kuri DM yayo hari na Cassandra baby hari nimero wahamagara wenda ukeneye imyenda 078 788 6303 aho naho wampamagara bi direct murere gikondo nyenyeri amfasi na mango 4G so aho ngaho wahageze uhita ubibona tuhabona nyine abahiraga ni mu myenda naho ngaho niho Cassandra Style ikorera ndetse murabona ko twicaye ahantu heza hasa neza umuntu yifuza imisego nkingi amapilos nk'aya intebe imitako myinshi igiye itandukanye amatapi meza rikarite nziza ibintu byinshi bigiye bitandukanye hari abantu bakunda amatapi y'ubwoya n'imisego y'ubwoya kandi bakaba bakaza ahantu babibariza n'utumeza nk'utungudu ahandi babikubariza ni muri Kigali interior design ushobora guca ngaho kuri Instagram ukandika Kigali interior design cyangwa se ukambaza kuri izo information naguhaye then ngewe nkaba naguha information zirambuye so aho Kigali interior design ikorera naho ni Gikondo nyenyeri ruguru naho ya I mean en face ya Mango 4G muri make turagenda fashanu donc turafatanya na maduka afatanye so rero uhageze wasanga ibintu byiza intebe imisego amatapi
utuntu twiza turi classe indabo kubibona ntarubwo bakirwa bajya mu nzu ni ibintu byiza kandi ko bazabikunda cyane so njya mbona abantu benshi n'amatablo arahari abantu benshi mbishyira kuri Insta bakambwira tutuntu twatubariza hehe so abasirimu abanyakigali mukeneye ibintu byiza nkaho naho ngo kwibaza muri Kigali interior design urakoze cyane Cassandra baby katumushimiye ku mwanya wawe take it uri mwiza Merci. Thank you. Reka tubashimire rero mwese mukomeje gukurikira Precision TV nizere ko mwaryohewe n'ikiganiro Cassandra atugejejeho yabwiye urubyiruko ati mukomeze mube mwebwe niba ushaka gutangira ikintu runaka ushaka kuba nka Cassandra ushaka kuba nk'undi muntu wari we wese ahubwo komeza ube wowe. Reka rero mbifurize ibihe byiza mukomeze kugubwa neza Imana ikomeze kubarinda kandi mukomeze musangize ibiganiro byacu abashuti banyu mu subscribing munasharinge ahashoboka Imana ibarinde